Wesha, ko mbona wicaye hano, ufite ikihe kibazo? Ngo gikemure se? Ubundi se sohe maze iminsi nkubonana na ka kagabo k'agasaza kambara ibikote n'ubucuma mu gikapu, mu gatuza? Ukita kurakaruta se? Uriya musaza wari ubizi ko ari umutubuzi se? Wiki? Hakuze uyu muntu urapanshitse bro, seriye, kariya kagabo ni agatubuzi kandi leta igusanganye nawe. Urimo urabona ahangaha, urimo urabona. None si imodoka nyine? Urabizi, niyo mpamvu rero ahubwo ugomba gufunguka ukaba muzima, wowe uravuga bosi muzima. Ubwo yagupanshitse, arakubwira ngo imodoka ngo ni iye. Mwana we, muri abatubuzi ubwo ahubwo. Ariko mbanza wanyweye itabi niba atari inzoga. Ahubwo ni amakuru ufite. Ahubwo nakumenya mva imbere se. Leta igusanganye nawe, wari ubizi ko bagutambikana? Uvuga nabi bosi wowe, ahubwo tumuka nk'umukungugu wo mu butayu bwa Karahari cyangwa wowe. Uzabona undi ubikubwira, ntabwo uzamubura. Bibeshaho uri baringa nta muntu warya i Kigali we bose twawe kabaye byarangiye. Bosi ni umutekamutwe, urinjije ahubwo sizi impamvu no kunywa ujya ubimenye wowe. Ikigo bosi ntago yarya bosi.